kubera muri ino si? Ese mu by'ukuri ni ibiki biri kubera muri ino si? Reka turebe ibintu biri kuba muri ino si, noneho tubimenye, ntituzongere kuyobywa ukundi. Tuzi neza ko hari Imana iri hejuru ya byose, Imana isumba byose, izi byose, Imana ibona byose, ibiba byose Imana irabizi. Noneho ukibaza uti: "Ni iki kiri kuba muri ino si? Kuki ibintu biri kuba uko biri kuba, ku muvuduko biri kubaho?" Hano uko mbabwiye, dufite Imana iri hejuru ya byose, tukagira ubwoko bwa Yuda, aribwo bwavuyemo Umukiza wacu Kristo. Ubu bwoko bwa Yuda bukaba buri muri Amerika, niba ari abirabura muri Amerika. Noneho ukagira n'idini rya Christianity n'Abisiraheli bari mu gihugu cya Isiraheli, biyita ngo ni Isiraheli, ariko mu by'ukuri ntabwo ari ubwoko bwa Isiraheli. Bariya abazungu bari hariya muri Isiraheli ntabwo aribo Isiraheli ya nyayo. Ugahita wibaza uti: "Isiraheli ya nyayo ninde? Yuda ninde?" Kubw'ibyo rero, ibi byose nk'uko nababwiye, hari Imana, hari ubwoko bwa Yuda bugomba kuzatwara ubutware, hari idini ryakozwe n'abazungu, hakaba n'abariya abazungu bishyize muri Israheli, ubundi atari ubwoko bw'Imana. Noneho ibi byose bikaba biba kubera iki? Kubera ubuhanuzi bw'iminsi ya nyuma, abenshi bita imperuka. Ni ukuvuga ngo ibintu byose biri kuba mu isi yose biri kuba kugira ngo bisoze bwa buhanuzi bw'Ibyahishuwe. Reka turebe rero idini rifite umugambi. Uwo mugambi ni uwo gukomeza guhishira ubwoko bw'Imana bwa Yuda ni bande, kugira ngo bariya bita Abisiraheli bari muri Isiraheli bagumeyo. Akaba ariyo mpamvu muri 2019, ibyabaye 2019, niyo mpamvu byabaye kugira ngo bipfukirane ubwo buhanuzi. Tuzi neza ko bariya birabura bageze muri Amerika muri 619. Ni ukuvuga ngo 619 kugeza muri 2019 ni imyaka 400. Imyaka 400 ni imyaka yo mu gitabo cy'Itangiriro 15:13, byanditswe ko ubwoko bwa Yuda aribwo muri Amerika buzatangira gukanguka, bukamenya abo ari bo. Ni ukuvuga ngo aba birabura bari muri Amerika batangiye gukanguka, byatangiye mbere, bamenya ko ari bo bwoko bwa Israheli, uko bavanywe muri Israheli, uko baje kugera muri Amerika babyita ubucakara, ariko mu by'ukuri ni ubwoko bwa Yuda bavanye muri Israheli, banyura muri Afurika, bava muri Afurika bajya muri Amerika, akaba ariho bari. Nyuma y'iyo myaka 400, nkomeza kubibabwira, cyari igihe kigomba kugera kugira ngo bakanguke, bongere bibuke ni bande. Bamaze gukanguka rero, 2019 nibwo wahise ubona biriya bintu byose byabaye 2019, kugira ngo bapfukirane buno buhanuzi butagaragarira buri wese. Twakwibaza tuti: "Abantu bari gukanguka ni bangahe? Biri kumera gute?" Ariko wibuke ko hano iri dini ryakozwe n'abazungu ntabwo ari ryo dini dukurikije Imana. Imana ntabwo ubona iri dini ry'abazungu arirwo rusengero. Urusengero rw'Imana ni bande? Abantu b'Imana ni bande? Ese kuki ibiri kuba byose biri gupfukirana ukuri? Ni ukubera iki? Nta yindi mpamvu rero, nkuko nabibabwiye, 2019 ibyabaye mwese mwarabibonye, umuvuduko byakoreweho. Kubera iki? Kugira ngo bikumire ubwoko bw'Imana bw'abirabura bari kubyuka muri Amerika, kugira ngo bitagaragarira buri wese ko ari bo bwoko bw'Imana. Ni ukuvuga ngo hano dufite impande ebyiri: uruhande rw'iburyo rw'Imana rushaka gusoza ubuhanuzi nk'uko byanditse, n'urundi ruhande rwa Satani rufatanyije, yaba Abanyamerika, Abanyaburayi n'abari abazungu bishyize muri Israel, bita ngo ni ubwoko bw'Imana. Ni ukuvuga ngo bafite umujyo umwe, nabo bari gukorera ku ruhande rwa Satani kugira ngo bakumire ubuhanuzi nyabuhanuzi ngo budasohoza. Ku bw'ibyo rero wahita wibaza: ni iki cyatumye 2019 ishoboka? Kuki 2019 yashobotse, bigakwira isi yose? Nta yindi mpamvu. Bakoresheje kuyobya abantu no kubabeshya. Wibuke mu ijambo baratubwira ngo witonde hatagira ugushuka, ukoshya. Boheje abantu bose, barababwira ati mubifate, babibashyiramo. Bamaze kubibashyiramo, ubu byararangiye, baratuje. Bimaze kurangira rero, sasa ni iki kizakurikira? Ni iki kizakurikira 2019? Ni ukuvuga ngo 2019 nta bishobora guhagarariraho, bagomba kuzongera bagahozaho, bagahozaho, bagatera abantu ibintu n'ibindi n'ibindi n'ibindi. Niko bigomba kumera. Bivuze ngo rero byanze bikunze mu minsi iri imbere tuzabona ibindi bintu bazashyira mu bantu. Kuki ibyo bintu byabaye? Impamvu byabaye, biriya bintu byose bashyize mu bantu 2019, ni ukugira ngo bakumire ubuhanuzi. Kandi wibuke ngo ubuhanuzi ni ubuhanuzi bwo kuza k'Umwami wacu n'Umukiza Kirisito. Izina rye Yeshua Hamashiya, niryo zina rye nyanyaryo, kuko baje kumwita Yezu, Yesu cyangwa Jesus cyangwa Jesu. Ayo ni amazina bamwise, bamugira n'irasho y'umuzungu. Ubundi Kirisito wa nyawe nta nubwo ari n'umuzungu. Uku kuri rero kuri kuza hanze kuvuye muri ubu bubyutse bwa Yuda. Yuda ari ugomba gutwara ubutware bw'ibihe bizaza, ntabwo bashaka ko biba. Ni ukuvuga ngo abo bazungu bose bishyize hamwe, babona uriya mugambi wa 2019 ko aricyo gisubizo cyo gutera biriya bintu mu bantu kugira ngo bakomeze basinziriye, noneho wa mugambi w'Imana wo gusoza ubuhanuzi ukumirwe, himikwe umugambi wabo wa Satani. Niko batekereza. Ariko tuzi neza ko na mbere na kare hose abantu bose baragerageje bashaka guhinyuza Imana. Ibyabaye muri Misiri, muri Egiputa, ni amateka twese turayazi. Ni ukuvuga rero hano ni iki kiri kunyemera muri Bibiliya? Wibuke dufite ubuhanuzi bw'inkoni ebyiri zigomba kujya hamwe. Izo nkoni ebyiri nta zindi, ni ubwoko bwa Yuda buri muri Amerika, bariya birabura bari muri Amerika na Afurika. Afurika niramuka ikangutse, igakanguka, bizaba birangiye. Afurika nicyo gice gisigaye gukanguka, bakamenya ko aribo bwoko 10 bw'Isiraheli bwabuze. Nibamara kubimenya bizaba birangiye, kuko abirabura muri Amerika n'Abanyafurika bagomba kuza hamwe, bakongera bagakora bwa bwoko 12 bw'Imana kugira ngo bakore Isiraheli ya nyayo. Ariyo mpamvu ubona ibiri kuba muri Afurika bifite umuvuduko nabyo. Ngaho kwitambika ubutinganyi, ngaho kwishyira hamwe ngo bigaranzure za matsibihugu, nka biriya bihugu byo muri Afurika biri kugenda bikanguka byirukana Abafaransa bari barafashe bugwate na bunyago. Biriya bintu byose ntabwo ari ibintu biri kugwirira abantu gutya gusa, ni ubuhanuzi bw'Imana bugomba gusoza, Abanyafurika bagakanguka. Bamara gukanguka bakajya hamwe n'Abanyamerika babirabura, noneho bagakora za nkoni ebyiri ziba imwe mu kuboko kw'Imana, nk'uko dusoma mu gitabo cya Ezekiel 37:15 kugera kuri 28. Ni ukuvuga ngo buno buhanuzi bugomba gusoza ubwo Afurika izakanguka, ikajya hamwe n'abariya birabura bari muri Amerika, bagakora Isiraheli ya nyayo. Tuvuge rero icyitegererezo ni iki: Abarusiya. Kuki Abarusiya bajemo bakajya muri Ukraine? Bariya bajemo nk'imbogamizi z'umugambi wa mpatsibihugu b'Abanyamerika n'Abanyaburayi n'iryo dini ryiyimitse na bariya bita Abisiraheli bishyize hamwe bakora ibyo bintu bya Satani. Abarusiya barababangamiye. Wibuke Imana iteka, dusubiye inyuma no mu mateka, ikoresha igihugu runaka kugira ngo ikize ubwoko bwayo. Uko bigaragara muri ino minsi, Uburusiya bugaragara nk'icyo gihugu, kuko Uburusiya bwitambitse, bukaba bunakitambitse za Amerika. Kandi uri kureba ko Afurika n'Uburusiya biri kugenda hamwe, biri kugenda bijya hamwe. Ibi ngibi akaba ari byiza kuri Afurika, kuko benshi babibonera mu nyungu ngo Abarusiya bazaza gusahura. No ibi ngibi bizatiza umugambi Afurika kugira ngo yishyire hamwe, yisuganye, imenye nayo ko ifite imbaraga. Wibuke ibihugu bya Afurika ubu ngubu ko bifite Abarusiya, wenda bavuga ati turabavuganiraho gato. Biri kugenda byiyumvamo ingufu, ingufu bikavuga ati no. Imigambi yose za Amerika zizanye, yaba iby'ubutinganyi, yaba iby'iki byose, Afurika ikavuga ati no. Ntabwo ari ukubera ngo ni imbaraga z'Abarusiya, ni ukubera wa mugambi w'Imana n'ubuhanuzi bigomba gusoza, kuko Afurika n'abirabura bari muri Amerika bagomba kujya hamwe bagakora Isiraheli ya nyayo. Wibuke kandi ko Afurika nimara kugira imbaraga, yarakangutse, ikajya hamwe n'abirabura, byanze bikunze umukino uzaba urangiye. Niko tuzongera gufata ubutware, twongera kuyobora isi nk'uko byanditse, akaba ariko kuri abantu benshi batabwirwa. Impamvu rero, nk'uko tumaze kuvuga iby'Abarusiya hano, ni ukuvuga ngo bari kugenda bajya ku ruhande rw'ukuboko kw'iburyo kw'Imana ko gusoza ubuhanuzi, hakaba n'ukundi kuboko kw'ibumoso, ibumoso bw'Imana, ariko bari gushaka gukumira ukuri n'ubuhanuzi ngo bitaba. Ni ukuvuga ngo hari ubuhanuzi buri gusoza uko Imana ibishaka, hari n'ibyo Satani ishaka. Byanze bikunze byose ni igihe uko bimeze. Byanze bikunze mu minsi iri imbere, kuri izi mpande zombi uko ari ebyiri, yaba ari ubuhanuzi bw'Imana nk'uko Imana yabivuze, yaba na Satani nawe ibyo agambiye kugira ngo akore, iminsi iri imbere tuzagenda tubibona kuri izo mpande zombi ibiri kujya mbere. Ni ukuvuga ngo Satani azashyiramo ingufu, azana ibintu byose, abishyire mu bantu, abisunikire abantu. Byanze bikunze mubifate, mukore ibi n'ibi n'ibi n'ibi. Bigomba gutangira kwigaragaza, kuko Satani afite igihe gito kandi azi ko abantu bose bamaze kumenya ibiri kujya mbere, amayeri ari gukoresha. Ni ukuvuga ngo nanone ku rundi ruhande rw'Imana tuzabona ukuntu ubuhanuzi buzagenda busoza, busoza, busoza. Noneho ukavuga uti kugira ngo tuze kuri ubu buhanuzi hasigaye igihe kingana gute kugira ngo ibi bisoze? Ubu rero kanguka, nizere ko wumvise neza, umenye ukuri kw'ibintu uko biri kuba. Ni Yuda ugomba kuza hamwe n'ubwoko 10 bwaburiye muri Afurika, bakongera bagakora Israheli imwe, aribyo bano bazungu badashaka ko ukuri kujya hanze, kuko bazi neza ko Israheli niyongera kuba Israheli nyasiraheli nk'uko yaramye, bazajya hasi babe abanyuma. Ibyo ni ibintu badashaka. Niyo mpamvu bashaka gukora ibishoboka byose, bakabashyiramo izo nkingo, bakabashyiramo ibintu byose kugira ngo mukomeze musinziriye, hato mutazagira ngo muze ku ruhande rwiza rw'Imana. Ngaho rero, umaze kumva uku kuri, usangiza abandi ukumenye, nawe wisomere mu ijambo ry'Imana, ukurikire neza, ushungure kuki ibintu biri kuba muri ino minsi kandi abantu bavuga ngo ni iminsi ya nyuma. Bihatse iki? Kubera iki biri kuba uku? Ubyisomere, ubimenye, atari uko ubibwiwe nanjye cyangwa ubibwiwe n'undi muntu, ubwawe wishungure. Nzi ko Imana izaguha ubushobozi bwo kumenya ukuri nyakuri, uko kuri ariko kuzakubohora kugira ngo tuzajye Isiyoni nshya twera neza uko Imana ishaka. Murakoze rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom.